kwa Kabuga nagiye inshuro eshanu ahantu bita igitagata abantu bahazi nubwo barahumva ahantu bita Bugesera ko ahantu hari icyuzi nyine bakita icyuzi cya wapi naga ari serubyi bakita nakibagiwe narahatorotse ndagenda ibirenge birabyimba amaguru arabyimba kabisa nkajya mpara amasikani yazikanjyana aho nazi nkongera nkatera baka nkakomeza ndangije njya Nyabugogo mvuye Nyabugogo njya Nyamirambo mvuye Nyamirambo ndongera ngaruka hano Kagugu wumve ngo njye natarashirije nyinshi kabisa ubuzima bwacu bwa cyagiye bwari bumeze nabi kabisa nawe warabibonaga kuntu twanganaga tunanutse turi utuzingo ariko ubu ngubu turebye nyine urabona ko ewana Imana hari icyo yakoze kabisa gikoma cyishi aba mu bibi yaba mu byiza mwami wacu uri Imana ikomeye Uwiteka Data mwa Imana duciye bugufi dusabye imbabazi aho tugenda nabi Uwiteka Data mwa Imana utweze natwe si ku bwacu ni ku bw'imbaraga z'umwanzi Satani Genda samuratsinze icyo ngukundi urumuntu mugabo ugendo gwiza kandi rugendo ruhire Ibihe byiza nshuti bakunzi b'urugendo online TV ndabasuhuje cyane nitwa Sam Gakire ngarukanye na Jelly Image tumeze neza cyane ngira ngo hano hantu abantu benshi baraza kumbaza ngo kubera iki Gakire uje gukorera ikiganiro ahantu nkaha ngaha kubera iki uje mu bihuru ni babahungu Fabra ndetse na Martini uyu munsi tuje hano kubera ko tuba tugomba no kumenya aho twavuye baravuga ngo utazi yava ntagamenye yajya iyo mpamvu tuba tuje hano hano murayibuka mu gihe cyashize kariho hantu aba bahungu nabasanze hano hari cyo bita inganje Fabra Yeye. Meze neza? Ni monene ni wane kabisa ibintu byose ni ruzungu kabisa. Ibintu ni ruzungu. Maritini vipi? Ni fresh kabisa Sam Gakire. Meze neza cyane. Oji. Oji. Hano hantu hibukiraho iki? Ahantu naharaye iminsi n'utunsi n'iminsi n'amezi n'ukwezi n'imyaka n'imyane. Ni iki? Nganje ko yasenyutse si abandi bantu bakimenyamenya iyi ni mwe mwe mwarayicukuye ewana kabisi yari indake yacu twarayihubutse nazo zirakwama uyu munsi rero turi hano kubera ko tugiye kuririzinga indirimbo ya Fabra Fabra afite indirimbo iri hanze indirimbo murabizi ko hano mpamusanga n'ubundi bakubise ama freestyle ari Martini nawe ubu naramubwiye yisuganya zampa imirongo bya ariko nabanje kubwira ubanze wige ni imbere cyane kwiga kuko nicyo cya mbere kizatuma mbaho mu minsi iri imbere ni imbere cyane OG imbere cyane ako mumeze neza yo mbarebye nshima Imana nkanashima na buri muntu wese wagize uruhare kugira ngo ibintu bigende neza cyane wenda turaza kujya ku mateka yanyu ho gato ntago ndibuze kuvuga ibintu byinshi cyane ko indirimbo ya Fabra mukanya arasha tubwira uburyo bimeze Fabra indirimbo yawe harya bayita ngo iki ewana indirimbo yanjye yitwa kora umuziki kora umuziki bayita kora umuziki ewana kabisa ntago biba byoroshye umuhungu naramubwiye nti reka ubuzima bubanze bujye ku murongo uzaririmba arambwira ati ewana umuziki undimo njye nkoze mu muziki kubera kubona bikunda tugerageza kumushyigikira uyu munsi rero iki kiganiro tugiye gukora buri wese yajya asobanura uburyo yaje ku muhanda Fabra wababariye papa wawe Evie naramubabariye kuko nanjye impamvu namubabariye nyiba imihanda ntago nari nzi imbabazi cyari cyo ariko nanjye maze kuba umwana wo mu rugo narigishijwe nkajya njya gusenga nigishwa imbabazi cyari cyo nigishwa no kugira umujinyi cyari cyo ewana ubu ngubu Vie naramubabariye duhuriye mu nzira nanamusuhuza kabisa Vie narakubabariye aho uri hose na mutima wawe harya wayi papa wawe yari niki cyari cyaratumye sa nk'utubwira ku mateka yawe n'uburyo waje ku muhanda ko ndakeka ko ntabwo twari twagirana ikiganiro cy'umwihariko cy'uburyo waje ku muhanda n'icyabiteye ke njye kuntu naje ku muhanda
habayeho kuba papa yarahuye na mama bakamenyana bagahura nyine bimwe by'abantu bahura bakora ibyo bakora barambyara bamaze kumbyara nguma kumuha nguma mu rugo kwa mama mama randera ngeze nko mu mezi hafi aho ngaho umwaka vie nibwo yaje azizaho mu bagiye kunyita izina banyita Uwimana Fabrice cyo gihe vie yarankundaga mbona nari bimbona na shitani ewana yarafite akamoto ancira ku kamoto kanjyana ahantu bita ibyumba kubera ko ni havuka kanjyana kubona rasanya mbona vie ari umuntu nkunda mbona nyine sinzi umunsi umwe noneho vie njya kumusura kubera ko nago yabanaga na mama yarafite undi mugore njya kumusura marayo iminsi itatu umunsi wa gatatu umugore warandoga arandoga andisha amaziranoki mu kinyarwanda kizima ubwo nizazinga bana kabisa arabinkorera nyine agenza gutyo viaraza arabibona barashwana gusa nyuma barongera barasubirana cyatumye rero ngiye njya ku muhanda ni life yanjye na mama nayo yari yarashatse undi mugabo gusa uwo mugabo nayo byatangiye ankunda nkajya mbona nyine arimo araserera na mama bamfa ngiye nyiri umwana mutoya avuga ati uyu mwana ntabwo umushaka hano papa we gutya na gutya birangira ngiye ncumutse homa ho kubabaza mama nayo mbona ntakuntu ameze mbona turi n'abakene nta kintu dufite ndavuga ati kanje Kigali wenda hari igihe bizacamo igihe mwari mutuye he twari dutuye iz'ibyaro aho bita ngo iki igitaramo waje Kigali ufite imyaka ingahe ngiye naje Kigali ndi muto mfite nk'imyaka itanu ndi muto kabisa byahatari ubanza kuba he na he ngiye nabanje ubundi gukubita izo bita iz'ibinyamerika nabaga mu kinyamerika ahantu n'umukingo waratugwiriye ubwo ni muri Kagugu ibatsinda apfamo umwana umwe ndangije njya Nyabugogo mvuye Nyabugogo njya Nyamirambo mvuye Nyamirambo ndongera ngaruka hano Kagugu wumve ngo ngiye natarashirije nyinshi kabisa wigeze ufungwaho ngiye nyine nk'uko n'ubundi banyisuye Imana nakoze amadega menshi nariye imizigo nakinnye nyinshi nakoze amakosa menshi kurya imizigo ubwo imizigo ni nkihe wariye imizigo se ya danje gusa urumva imizigo nago wa telefone waribaga ubufone ubwaze bw'abaturage n'iki n'iki ubuntu nk'ubwo ngubwo ubuntu nk'ubwo ngubwo kabisa naraburiye gusa nyine kuko banyisuye Imana nakoze amadega menshi cyane bagenzi banjye bakajya banabafunga dutandukanye cyangwa se nari mari bakabafunga amavuye ariko ngiye nibamfunge kubera ko Imana nyine ubwo ngubwo yari izi icyo yamvuzeho ntago ngiye nabaye mu muhanda imyaka icumi ariko ntago nigeze mfungwa na rimwe nibihe biyobyabwenge wakoreshaga ngiye biyobyabwenge nanyweye umugaze niyitamo nizo ngizo kabisa iki ntago ndi kumva kwitamo kwitamo ni ukugira ute ibirege kwitamo ni iki mani kwitamo nyine ni kwa kundi usanga umuntu ni iki hari ukuntu aba yumva ameze nabi akitamo ibintu by'ibinyonga ni iki wallahi abantu badukurikiye ibi bintu abahungu banjye bavuga ni slang ziri hejuru cyane ikinyarwanda cyabo kiba kiri hejuru hejuru iyo kabisa kiba kiri hejuru bisaba abasemuzi kabisa ubwo nibyo wakoresheje nibiki ibyo byabwenge ubu ngubu none ariko mwarabiretse ndabizi nanjye ndi umuhamya wabyo twe twarabanye abana beza ni ukuvuga ati hamwe twakoreshaga ibiyobyabwenge dusigaye twinyweramo agashyushyu ntago muri kubibona rata ni agashyushyu kameze neza kabisa dore natwe ubu ngubu dusigaye turimo neza Imana yadukoreye sivi ubundi niwafata Kigali na sivi reka muri icyo gihe cyose wabayeho waraje ku muhanda ntabwo wongeye gusubira mu rugo ngiye ntabwo nigeze nsubira homu zari z'ibyaro kugira ngo nze n'i Kigali ngewe naje mparamye igikamyo nicyo cyanzanye kinzana i Kigali ngera i Kigali naza aho ariho
magera nyine gutyo gusa aho nafungiye feri hara aho nyifunga feri nahise mura n'umupeti bitaga murerwa eh yahisa nkubita umugazi uguzi kungo mu mugazi nahita ngigifuri cyadanje eh nahise numva ariyo simita mvuga ati wallahi nari naragoswe eh mita nangira guhiga nkajya mbyuka tondo mani nkajya gutigita ibirayi kabisa ni ikara bro eh wana kabisa ngagenda ngavuga ati tondo ndagenda nshaka ibirayi ngiye gusyaga indayi nimva ku modoka gusyaga ibirayi ndahita njya mu isoko ry'amakara cyaga amakara nimva mu isoko ry'amakara ndahita njya mu isoko ry'imboga ewana ngahita njya gushaka abapeti bo mu mihanda n'iki twabaga turi kumwe tugakomaza tugahita tujya gufunga gapari tugahita dupiga izopoza twanasyaje ewana kabisa imana igifasha ubuzima bw'abana bose bari ku muhanda kandi n'abantu baba bagerageza kubakuraho bagenda hava mo umwe umwe babakuraho nabimana igibaho umugisha cyane noneho kugeza ubu papa we ntago mujya muvugana kuri telefone Vie naramuhamagaye ngo ngiye mubwire ko nanamubabariye mubwire ko ubu ngubu nyine nsigaye ndi umwana mwiza nasubiye ku murongo ndi mu nzira nzima yego nyimuhamagara nyimubwira ngo ni Fabrice yahisaga kupa yahisaga kupa yahisaga urwara ryandikiye message rya vie ubuzi kuntu ryambwiye ryarambwiye ati peti ngiye nago ndisco uzajye gushaka vie wawe kabisa mama wawe yarakubeshye uzikuntu nahise ndira nahise ndira ndavuga ati sevie konzi ko najyaga nza kugusura nyiri muto unyemera unjyana gutembera ubungubu koko byagenze gute ku buryo umbwira ngo sura ivi nahise ndira byadanje ndiheba gusa nyine ko nzi ko nitwa uw'imana aravuga ati n'ubundi byose biri mu mupango w'inzira y'imana kaniturize ngumye n'isengere buriye Imana ifite ikizakora hari igihe nawe azabona ko ari ngombwa kunkunda akangarukira byiza cyane ati azangarukira icyiza nuko watanze imbabazi mama wawe ariko we muravugana nta kibazo Mary subwo urumva we twabura kuvugana Mary ndamufana kuko yaremeye arangobokanaho atarafitaho kuba turara mu nzu ya chambrette tuyibamo turi abantu batanu abana n'uwo mugabo na barumuna banje bandi nanje aremera aranduhana bakajya bamunukira bakamubitira ariko aremera aravuga ati umuhungu wanjye ndamukunda Mary ndamukunda ko njye nifuza ko ninagafata njyewe inzu nzabamo ya danje crib nzaba ntuyemo ewana nzaturana na Mary kabisa naba ndi mu Rwanda naba ndi mu Rwanda cyangwa se naba ndi imahanga aho crib yose nzaturamo ngomba kuzaturana na Mary wanjye kabisa nkajya mvuga ati Mary waranduhanye kuba nkuze ni ukubera uzi icyo gihe banduga nari yimfuye iyo nagira Mary umubyeyi w'umuntu yubahwe cyangwa se n'uw'agaciro kuri buri muntu wese kuko hari byinshi bakora kugira ngo ubuzima bw'umuntu nyine bugende neza cyane muri ubwo buzima wanyuzemo nta kantu nanditse boro bita papa mubi papa mubi kabisa ko bita akantu gato twumve karavuga ngo papa mubi ngo warabyutse aragiye aratashye arariye yambaye neza aragiye urukweto yatiye bazi ko ahembwa urusenda niko ari wenda ku buzima bw'amabuhenda sinjuga wenda mubaza uko barize umwana undamurishije nabyazireka reka yabimenya gute satarandiza ntago yabimenya twegere umusaza vipi ni fresh papa neza abantu ntago bari kukubona neza bari kumbona ku Troyban today n'igikoma cyishi nyine mba narabyibushye ntago bakinyibuka ni Martine ni mwikange Martine wari umeze ute nari imeze nabi kabisa nararaburije ubu ngubu yo nagira umuvandimwe wanjye Fabra ubu ngubu ziba zaranyonze ndi kabuga se cyangwa hehe imageragere nagize Fabra dore n'iki n'iki ziba zarakunyonze inyerondo n'indeta ziba zaranyonze n'indeta wallahi abantu nk'abasanga mwari muhamaze iminsi igihe kingana gute nge nari imaze imyaka itandatu wabaga muhana inahilahi iyi nganji rinde wayicukuye iyi nganji
ingangi nyine nabacukuzi b'umucanga twaje dusanga barahacukuye duhita dukaba. Ubuse y'imvura yagwaga? Imvura yagwaga nyine umuntu yabaga afite ibikarito byinshi, imifuka myinshi tuyiraramo OG neza nyine kabisa twarashimye ubuzima. Njye nkiza no kurara mu nzu kabisa igiye bidukorera nahise ndwara malaria kuko ibintu byo kurara mu nzu sinari mbimenyereye nahise ndwara malaria kabisa. Uwe harya kugira se ku muhanda byagenze tutunyuriremo gato nawe. Njye kugira ngo nzize imihanda aho mutwari dukenye niki niki dore twari turi mu gihe kibi n'imvura yarabaye nyinshi. Mwari mutuye he? Twari dutuye ahantu bita muga igacuriro. Batarahasenya barahasenya twimukirizo aho bita muri muhororo twararaburije via wanjye adoda inkweto uretse ko nubaki doda inkweto ubu ngubu rwose icyo gihe kabisa. Yaratahaga akambwira ati mwana wanjye ibintu byo kwicara ku muhanda mba naraburije ntago ariko umuntu buri ahaga ariko ugenda ugahe tubifata. Meri wanjye nyine ubwo yari yarahukanye numva ngo yagiye kuba indaya ubwo ngubwo nanjye nahise njya gukora iki nahise njya kwihiringa nkijya kwihiringa icyo gihe twanywaga hari haraje kore tineri yari itaraza hari umugaze mba ndawunyweye numva ni swingi za danje papa namugeraho nkajya mvuga amahomvu. Noneho ubwo icyo nabaga nahize uretse yuko nabonaga ubuceri nkahita njya kwinywera tineri nkavuga ati ndahiga ibirayi n'amakara papa nawe arakomaza dupige. Wari ufite imyaka ingahe? Nari mfite imyaka irindwi. Uhigana na papa wawe? Kabisa. Meri wanjye nkajya mubona nkanamwihisha nkanga kumuvugisha nkavuga ati kabisa njye ninkora Imana izandemere inzira nziza kabisa nzakure nanjye mvuga ati Maritini niki niki dore aho yigejeje kabisa nako mbikesha Fabra nawe kabisa ibyo nageraho byose. Sawa muhungu mwiza cyane bita Twizere Cedric Rodrigue nako aha wafashe amazina y'abahungu banjye babiri Jerry na Bob urayakombina umwe yitwa Rodrigue undi yitwa Tuyizere. Kabisa ni wone kabisa OG ni wone Jerry abyumve ko uri bazi nawe noneho reka dusubire kwaha inyuma gatoya wowe ku babyeyi bawe nta n'umwe urenganya ikibazo ni ubukene. Kabisa ni ubukene kabisa tu. Hari umuntu wakwirukanye mu rugo? Nta muntu wanyirukanye ni ibihe bibi byanyirukanye nyine nibyo navuga kabisa. Ku muhanda bwa mbere wawe niho wahereye ujya ku muhanda? Njya ku muhanda nahereye mu kabuga ka Batsinda nihiringa ngizo mu gacinjiro ita njya Nyabugogo icyo gihe hari muri korona nahise ngaruka iza Batsinda mita nzahani za Kagugu iza Batsinda rero kugira ngo mpave zari zarasose mita ngize agacinje zari zarasose gute nyine ubwo nyerondo zari zarabayemo nyinshi n'indeta n'iki mita ngize mu gacinjiro mu gacinjiro nsangaho byarushijeho zifata buri munsi mita ngize Nyabugogo ndahiga abarara barankomagura mita mvuga ati izi ngizi zo rero nari baguhoye ikise narindi mushyashya kugasima batanze abarara baho nyine bararaburije nyine nakunuka kwa kayifege waba utayafite bakakumenagura. Wowe n'ibihe ibiyobyabwenge wakoreshaga? Narikayaga nkafata tineri nkafata umugaze ifege sinakubwira niki n'inzoga nkayinywa. Natangiye kunywa ibiyobyabwenge ufite imyaka ingahe? Narindi kuzuza imyaka 8. Noneho icyo gihe cyose wabayeho ku muhanda wafunzwe nk'inshuro nka zingahe? Kwa Kabuga nagiyeyo inshuro 5. Ahantu bita Igitagata abantu bahazi nyine ubwo barahumva ahantu bita Bugesera ko ahantu hari icyuzi nyine bakita icyuzi cya wapi ntago ari serubyi bakita nakibagiwe
Eh narahatorotse ndagenda ibirenge birabyimba amaguru arabyimba kabisa nkajya mpara maskani yazikanjana ho nazi mwongera nkatera baka nkakomeza eh mpaka nciduka ngezi zanya bugogo ngezi zanya bugogo ndavuga ati kabisa ngaho reka mbanze nihiringe ndebe ko nabona namarestora ngo mfate umusigi eh maze kucyuzuza neza cyaka cyuzuza iki Musigi nyine ni bya birya bakire barya muri restora bagasigamo papier jenique kirida abo mu byuzuye abo mu byuzuye ndihangana ndabirya sinari nzi kurya umuceri ngongo kuwipigira neza niyo na wipigiraga wabagurima amabuye umusenyi kabisa nawuriragaho ngaho na wipigiye ariko nta mboga ntaki nuko ujya gushaka inkwi nyine nkazigita nkaheta mpiga na runo ubundi nari ntunzwe nari nonko n'umusigi reka dusubireho inyuma gato turebe wa munsi wa mbere mbasanga hano aho turi gukorera kino kiganiro n'ubundi niho nabasanze bwa mbere hari muri guma mu rugo muri covid mwari mumaze ubuzima bwanyu bwo bwa cyagiye bwari bumeze bute ubuzima bwacu bwa cyagiye bwari bumeze nabi kabisa eh nawe warabibonaga kuno twanganaga tunanutse turi utuzingo ariko ubu ngubu turebye nyine urabona ko ewana imana hari icyo yakoze kabisa gikoma cyishi gikoma cyubahwe n'umuceri kabisa byubahwe niki OG noneho biranshimishije cyane biranshimisha yo mbarebye njya nkunda kuvuga ngo ni zahabu zanjye abantu badukurikiye barabizi nkunda kuvuga ngo izi ni zahabu zanjye ndetse n'abandi bana ntago ari abagusa zahabu ni nyinshi hari abana bari n'ubundi benshi tuba dukurikirana za Kayonza barahari n'Imana igihe umugisha umuntu wese ureba nk'ibi biganiro akavuga ati kangira icyo ntanga kugira ngo ubuzima bw'aba bana bugende neza cyane mbasabira umugisha kandi n'aba bana nabo nzi ko ubu bari mu murongo mwiza babasabira umugisha cyane none ureka turebe uvuye hano wararaga hanze imvura yakunyagiye umunsi wa mbere hahandi n'abajyanye bwa mbere ni izihe mpinduka zakubayeho ni biki utarumenyereye na ubwa mbere nkihajya rero nayo naraburije mu mifuka bundi yanjye ntago najyaga mpagarara nk'uwatobotse gusa icyo kurya cyari gihari tu nyine ikintu cyari cyarandaburijeho ni mu mifuka kuntu nta kuntu nabaga meze kandi imbere nk'ibi za street mufuka nabaga nuzuranye nawo ndavuga atariko n'ubundi ahangaha niyo mfunzwe nta kintu mba ndiho reka nkomeze nikwamire ibyanjye biri imbere inaka ibyiza biri imbere nihangane kabisa ko kari kancitse ibyiza biri imbere eh ndavuga ibyo byawe biri imbere n'ubundi ibyiza ni ibyawe OG ndavuga tereka nkwame wabona niki abantu banyijyane muri Amerika nkajya ntekereza atari kibaze ndi mu ndege wallahi nagurutse mita mvuga atari ko VS namusiga niki ndavuga ati kabisa keretse bikunze na vie wenda na ubuzima gahinduka zikaryoha papa wawe harya abahehe aba muri muhororo ndashaka tuzajye kumusura kabisa ni kwa kangahe sahubwo tuzajyeho muri weekend utize noneho rero kwiga hose kwiga wagiye kwigana n'abana bato urabona wowe ufite n'ukuntu wari ufite nyine experience arabwa buzima bwo ku muhanda kwigaho noneho n'iki cyabanje kukugoraho kwiga nta kintu cyangoye nigo nubwo ndi mukuru mu ishuri njya numva ngati hari n'abagabo biga mu wa mbere ndavuga ati sebo sabana iki icya mbere kiba kinjanye ntago ari ukuvuga ngo ndi mukuru aba ni bato ikiba kinjanye ni ukumedita amasomo kabisa vuba tangira kwiga n'icyo ubona umaze kunguka aka English kabisa amaze kuzimenya n'iki zararyoshye kwandika urabizi ndabizi no gusoma ndabizi amanota kandi abari meza nta kibazo OG uretse ko nyine nubwo aribwo nari nkigera ku ishuri n'amasomo menshi yari yarancitse nabaye umwanya w'inyuma ariko naragerageje ubu ngubu ubwo noneho nzarushaho kugira ngo bigende neza jya umbwira ati rero kugira ngo nige neza twongere imbaraga aha hantu kugira ngo bigende neza Fabra wowe mwari batandatu abandi bana bane bagiye ute
abandi bana bane kuntu byagiye nubundi nkuko kubi wabo byari byarabananiye nako kuba mu nzu byabananiye ko njyewe nago nigeze mvanwa mu rugo nuko nyine kuhaba binani nje mu rugo nahavanwe n'ibibazo ngeze hariya nubundi naho mafata nko mu rugo ndi yakira nkajya nigisha uyu mupeti nkabona arimo aranyumva n'abandi nkababwira nkabona bari kumva abatabyumva neza rimwe baragenda banywa inzoga baza basinze sinabikubwira kubera ko ndibuka ko nari narabahaye amategeko yo ibintu byo kuzerera twarabiretse nibyo byatumye se basubira ku muhanda nyine bariya ure bagenda bakamara nk'iminsi ibiri badataha bakongera bakagaruka njye nkanga kubikubwira kugira ngo hatagira ukundi kuntu bigenda nkavuga ati wenda buracya bisubireho birangira bagenda babikora gutyo gutyo one day birangira noneho bagiye ewana kabisa nyuma yuko bagiye nta mwongeye guhura cyangwa ashaka kugaruka twarahuye tumaze guhura zikajya zishaka no kutwataka ngo ngo reka reka ngo twebwe ngo twabaye Babiloni ngo ni iki ni iki ngo reba ngo hari ahantu ngo mwirirwamo gafungiye kubera ko sometime hari n'igihe nyine binyuramo inzara ikatwica nabyo kurya dufite nabyo nyeka ko biri mu kintu cyabajyanye nyine ko ari igihe twabaga twaraburije nabiryo dufite nyine ibyo ni ibintu bikunda kubaho ariko nyine uzi cyamuzanye ikimwicajaho ngaho wiwe naga iby'inzara yabitekerezagaho ya mu bibazo byakemutse kuri mwebwe ku buzima bwanyu ni bihe twebwe ibibazo byakemutse ni byinshi abatuzi imbere bazi ikintu twabaga twambaye uturebye nyine urabona ko naribi nago twari tubuzi gusenga nago twe tuzi imana icyari cyo ariko ubu ngubu tujya mu rusengero ndetse twanatanze n'ubuhamya yego tuvuga kuntu imana yatugiriye neza irimo iradufasha mu buzima bwacu bwa buri munsi mbese nyine ibintu biri kugenda biba kuri twebwe ni byinshi cyane turashima imana n'abantu bakomeza kutwereka urukundo rwa buri munsi imana ikomeze ibahe umugisha kandi turabasezeranya ko uko mwatugiriye icyizere mukabona ko dukwiye gufashwa natwe tuzagendera mu nzira nziza tukareka gutana ngo tujye mu buryo bubi okay ati muzagendera ku mu nzira nziza cyane nako mporambi babwira mu byo nubundi byakemutse ku buzima bwanyu nanashimira abantu bose bagera mu ruhari Martina riga mu kigo cyiza kimeze neza cyane kigo kihagazeho nanashimira umuntu mwishyurira Imana imuha umugisha Fabra nawe ari kwiga bijyanye n'imodoka amategeko y'umuhanda ubu nawe mu minsi za arabameze neza cyane ibintu bipanze neza ari gukata ari kuri vora ameze neza ikindi abana bafite umuntu bishyurira ahantu huko bafite ahantu huko ba iki kintu kitari cyakemuka neza n'ibijyanye n'imibereho kurya ariko twese n'abandi bantu bose ba fite umutima mwiza baba bafite impuhwe ubuzima burakomeza iyo tubonye umugira neza akatumenera mu iki Marite cyo kurya bundi cyambere ni ukurya erega turi n'abanyeshuri tu uzi kuva ku ishuri noneho ukaza usanga nta cyaka gihari nibwo itumenye icyo bita imvune yo kwiga ariko Imana irabakunda mujya mubibona Imana iradukunda reba nje bundi mita nja wa mindi nkahita mvuga ati reba navuye urebe naho ndi nkavuga ati niyo byakanga sinasubira street noneho rero nuko utazi ibiri imbere utungu turi kubona n'udusampo ipere hari ibintu byiza byinshi cyane noneho rero ndi mu ishuri reka mbasetse nkahita mvuga ati ubu ngubu umunsi nisanze mu ndege bizaba bimeze gute bigahita bimpa murari yo kwiga nshyizeho imbaraga nkavuga ati ubwo nabaye umuswa ejo bundi ubu ngubu ubwo nzaza ndengejeho noneho nze ndi mu ba mbere kabisa oji uzaza urengejeho ibintu bimeze neza cyane hirya y'ibyo byose rero nababwiye ko Martine na Fabra na abana n'umundi tugisanga hano ku muhanda bagaragaje impano yabo bararirimbye ibintu byari bimeze neza cyane Fabra yabashije gukora indirimbo ye indirimbo iri hanze Fabra reka tuvuge ku ndirimbo yawe bayita ngo iki indirimbo yanjye yitwa Kora Umuziki ni indirimbo nakoze ngendeye
ase kucyo nshaka nshaka iki nkunda iki mbese ni ikintu narebye ngavuga ati iki kintu ndagikunda kankora indirimbo yitwa kora umuziki kora umuziki ko nje nkunda kuririmba byatari urabizi no kugira ngo tumenyane niki twarakwegeraga tukavuga ati tukuririmbire tukakuririmbira nyine nawe urabona uruvuga tapeti bafite imano baba na street kamba koresha kaganiro ngo rero urumva ko nyine ibintu byo kuririmba ni ibintu dukunda cyane indirimbo yawe wayikoreye hehe indirimbo yanjye nayikoreye ku mu pro ukaze cyane bita Reza Beat Reza Beat arakaze arimo arakora amahit ya ba Bush ya ba Betray abantu nkabo ngabo kabisa na ba Ish ngakubita akantu rero kuri boro yanjye Fabra na Martine na wako baking. Boro yanje yitwa kora umuziki. Tangira vuga ati nibizi zanje ndazizi ndabikora bagacika amazi abarezi ndabakoma hasi mfite inzozi zo kwikiza abanzi uyu munsi ndafata izinsinzi izi noti turateri pasi sinzi bashaka ifoto bakunda koco ndabagira ipoto hey Riff shit by boss rekangu Joseph Fit nuse kubifata fo muri iki game ndi mubi fo money dukorera imbere tugwiza aba fans hit dukab Fabra for life hit maker during the gang nuzani bya lenke ndakurya bukosh nuzani niki niki bakumvishe byo ufite ijwi ryiza cyane ufite imirongo ikaze ikaze imeze neza indirimbo yo iri kuri channel yebwo link iri munsi hano kuri iki kiganiro umuntu wese nyaboneka uri kureba iki kiganiro support my boy mumwereke ibyishimo nyine tu ewa na kabisa bankigikire kuko nanje narababaye nshaka kureba ko nabakoma ibintu byadanje nanje wenda ngavuga ati kabisa igihe nababaye kagihinduka icyumunezero ngavuga ati ariti we harya nta kantu uriho nge akantu ngariho nago naraburiza bakita reka bundi banze nkubite aka freestyle ndavugiza ko ndangije kunda kurya insata budenge ku kagari no ku mudenge barahanahana renge ngo nitwaga paratami kwege jobanye icyuma cyasagutse ku ndege ngo dore umuhungu dore umukobwa ninjye mukambwe nje kubakanda nje kubaha kubukanda kesh nyizingwira nyende na byose birira kuri kutoka kusini kwenda kazi kazini guhubila njini mpaka Jerusalema ku gitero cya munani nkagaruka ndi king man igihembo nzaguha nuko iyo ndirimbo tuzagera muri studio ariko ufite kuzabanza banza ugende uze kino gihembwe ugomba kuzana amanota meza oji kabisa uzana amanota meza indirimbo uyandike uyikosori imere neza Fabra gufashe tuzajya kuyikoresha muri studio sibyo oji uko ibintu bimeze neza cyane rero ati turi kujya no mu rusengero twaracishijwe dusigaye tujya gusenga reka ngusetse dusigaye noneho baravuze ati tujye tujya natwe muri repetition ku cyumweru dusenga nako turirimbe muri korali mugiye kujya muri korali oji nake karirimba se aho inshuro zose mwagiyeyo nake karirimba wigiyeyo hariye Jya ko nigiye yose agakorasi bateye agakorasi bateye ntago ndi kukinga akawe akange se ngo Yesu yagendagendaga Yerusalemu asanga urusengero barucururizamo agira agahinda n'umubabaro musohora ibyo bintu bive mu rusengero kuko ari inzu y'Imana atari mu iguriro urusengero rw'umutima wawe rucururizwamo ishari n'amagambo umutima wawe wawuhaye umwanzi nawuzajugunwa mu muriro kabisa ibana biba binshimishije cyane ukuntu ibintu biba bipanze kwa fresh Fabra nawe dukubita akantu kari gospel the gospel gangster nje nahisemo kubuwa Yesu nje nahisemo
kubu wa Yesu nago nzasubiri nyuma. I have to side to follow Jesus. I have to side to follow Jesus. No turning back, no turning back. Yeah. Love this song. Twahisemo kuba ba Yesu kabisa, ntabwo tuzasubira muri biri. Imana ibakomeze cyane, Imana ibakomeze cyane. Fabrice Uwimana aka Fabra. Ebana witiranwa na Fabrice. Ndamusuje cyane, ari mu itsinda ririmbe abantu bakunda kumva indirimbo igunyura muri background mu biganiro. Dukunda gukora indirimbo bita ni Healing Voice. Itsinda ni Healing Voice. Indirimbo mukunda kumva inyuramo arahari. Arahari Fabrice nawe yitwa Uwimana aririmbamo. Bivuze ngo turihitiranwa amazina yose. Bro ndagusuhuje kabisa huri. Nubona iki kiganiro kabisa. Ewana bro turihitiranwa. Bebe bafite indirimbo nziza Healing Voice 3 ifite indirimbo nziza. Ni nyinshi abantu bajeho kandi bari ari nizo bari gutegura nziza cyane abantu bagende bakore subscribe kuri channel yabo kugira ngo ibintu bigende neza cyane ako kari gacu abantu bose badukurikira umuntu wese wagize igitekerezo cyose cyo kugira ngo ubuzima bw'aba bahungu banje buhinduke bayameze gutya mari musabira umugisha yaba dukeneye ni 0788 89 95. Nongere nzisubiremo ni 0788 89 95. Kanda subscribe, ukande share, ubundi twikomereze tuba twika. Ewana umve ngo ibintu by'imirongo nibijya bibura ndacyabakoma. Gufabra ndimo guhiga ndaguruka ndaza kubica. Ndi hano kubafata makata gahunda si ukucyica. Turaza guhuza uraza nsuhuza n'utazureza agatuza. Abari duhuza nanjye sinzi mbakoma. Ubuzima bwo muri ghetto. Life gigiri foto. Ndatuje ni mu cyico imiriro nka giti mu jisho amazina hejuru amaboko mu ijuru tugende tugana juru kumanwa no mu ijoro ubundi mpamvu nakoze ako ka intro bita ngo amazina hejuru amazina hejuru nyine tuba dukorere FM dushaka ka amazina yacu nyine amenyekana amaboko mu ijuru ni kumwe umufana nyine aba yasaze yashyize amaboko hejuru yagufura ijoro na buri joro reka mbashimire cyane reka nshimire umuntu ugiye guhita akora subscribe reka nshimire abantu umuntu wese ushaka no kuri ikiganiro aracyakeneye support baracyakeneye nyine nababwiye ko ibyo byakemutse harimo kwiga harimo naho kuba ariko ushaka kubasura nyine kabaremera ni iki ni canga harye canga ni cyita gacanga umuceri mukunda kubi cyabakana turemera mukunda kubi akondo ni ibadi ibadi ubugari abahosha muranzi ni iki ni iki wallahi biremewe cyane biremewe kandi namwe ndabashimira abaye abana beza muzi kwihangana mufite discipline nyinshi nagiye mpangayika kubera bagenzi banyu bari bamaze kugenda ariko ndashima Imana ko nyine uburyo inama nabagiriye mwese muri kumwe muri batandatu mwibabera rimwe mwazi kurikije kandi muri kubona ko imbere ari heza cyane imbere ni heza kuko igituma tubona ari heza twagiye gusenga tumaze gutanga ubutumwa agiye pasteur agiye kwigisha aranaduhanurira cyahise kiturenga baba kubisa ubuhe buhanuze pasteur yaraduhanuriye ati twebwe nitugira ikibazo naga amashuri yacu tuzayarangiriza mu Rwanda kabisa natwe nago tuza aho tuzajya gusa tuzi ko nyine Imana ngo yaduhaye isezerano ryo kwambuka kandi isezerano ry'Imana rigomba gusohoza kabisa nina bimwe nibuka nkahita ndushaho kwiga no kwishima cyane use wabuzi kuzahubuka wabuzi kuzavamo gataru kugasigaza akagibwa nge noneho mpita ntekereza nkavuga ati reba izi nzu ndeba ari nini noneho nimba ndi mu kirere nzatubona ari udushishi noneho nigire mu matage ga noneho reba kuba waravutse ukurira muri shamburete muyibamo muri abantu batanu bro noneho ugashiduka wumva ngo wambutse wahubutse ibyo bintu biraregeye amasezerano y'Imana abagomba kugerwa ariko muri discipline nyinshi mukarika ibyo mwakoraga ibyaha ibyo byagenye mugasenga mujya musenga
kandi heze ubu ngubu bwatinze gucya uyo munsi turi kwa gatandatu ejo ni ku cyumweru ejo ni ku cyumweru iyo mugiye kuryama murasenga ago ago ubwo subwo wabyuka uri muzimura udasenze nago ago twubwo reka dushime imana tunashima abantu bose ba bari bari kureba iki kiganiro abagiye kudushyigikira mu buryo bugiye butandukanye bwose umuntu umwe muri muri tayari na leta akubita agasengesho duhe njemba ndege njemba ndege basengere se kubaha imana na raibani ewana kabisa dore ni Fabra muzi wabona buriya bari bananyobewe katwubaha imana dusenga Uwiteka data mwa imana tugarutse imbere tugushima uri imana ikomeye uri imana yatwiyeretse hakomeye tugushimiye kubw'imirimo yawe n'ibitangaza byawe tugushimiye kubwa buri munsi kuko twiyereka yaba mu bibi yaba mu byiza mwami wacu uri imana ikomeye Uwiteka data mwa imana duciye bugufi dusabye imbabazi aho tugenda nabi Uwiteka data mwa imana utweze natwe si kubwacu ni kubw'imbaraga z'umwanzi satani ariko turamutsinda mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti Uwiteka data mwa Imana agendana natwe bana natwe muri byose Uwiteka data mwa Imana bana na buri muntu wese ufite umutima wo kudufasha ndetse n'ubitegura ndetse mwami n'abandi bantu bose muri rusange bana nabo bagirire neza Uwiteka data mwa Imana tweretse n'abandi bana bo mu muhanda ngo bagirire neza imbaraga zawe n'ubwiza bwawe zibagereho gukomera kwawe mwami Imana n'imbaraga zawe data mwami Imana ijambo ryerera tubwira ngo n'ibyaha byacu byakwera bigasa nka shereje uhora ubasha kubyeza mwami imana bigasa fresh mwami imana rero tugirire neza utugendeho abintu byose tuba turimo udushyigikire Uwiteka data mwe imana turagushimye kuri imana ikomeye kandi tuba hafi mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amen genda saburatsinze Icyo wangu kundi yuru munu mugabo Ugendo kwiza kandi urugendo ruhire